Easy, ibintu uherutse gushinjwa na Yago we na management yawe, wabisobanura ute mu magambo makeya? Ibiki? Gushinjwa by'ubuhemu wagiriye Yago. Ntabwo mbizi ibyo ngibyo. Ntabwo byabaye? Ntabwo mbizi, bimbwira ahubwo ibyo yanshinjije, kandi ubu nturambona nibwo bigitangira kabisa. Yago Pon Dat, buri musitari wese wamwimye hit mubimenye, byagiye hanze, nawe ubwe yabyitangarije ati: "Nsohotse u Rwanda, ndagiye," ariko ibyo agiye gukora mwe ntimubizi. Sabe ntibamuroze. Mwewe abamwimye hit ndetse n'abamugwanyije hafi no kumwica, murarye muri menge. Ngo najyanye agahinda nagiye mfite, bamwe muri bo batangiye kubyishyura, bamwe barasimbuka ibipangu. Ayo mavidewo muraza kuyabona. Sabe yaravunitse. None se kuvunika bihuriye no kurogwa? Yoyo, umuntu nagakuroga ukabyimba amabya wa wundi. Mu rugi Sabera agiye gusambana na "Ngwino ndebe". Ya kariso. Ibirazamutse. Oya. Akeka ko ari serviette, arayizamura ngo yihanagure icyayi. Umugore aba arayibonye ati: "Tiye, noneho tena itariye." Iyo ubonye uyu mugabo Munyengabe Murungi Sabe, bikwereka yuko ameze nk'uwikubise hasi, ariko akikubita hasi afite ki igihunga. Iyi videwo yafatwaga Sabe yaravuye kugira uko yigenza, ndetse mu rugo rutari urwe, nta nubwo ari no mu rugo rwa Ngwino, ahubwo ni mu rugo rwa mukuru wa Ngwino. We na Ngwino bahuriye he ko byashakuje, bikavugwa, bikavuga biti bati impanga, bati se ava he, ahanutse muri etaje hariya? Wenda n'ubwoba yari afite n'igishyika Ubwoba cy'uko bw'iki? inshuti yivunitse. Ubwoba bw'iki? Arangije ati Hanyuma nyiri kuvunika yavunitse kubera ubwoba bw'iki? Yari avuye he? Bari bavuye he? Yago atandukanye n'abandi banyamakuru muri kiriya gihe, kuko abandi abenshi bari bangize ruvumwa, bari bangize ku ruhande. None ubu ngubu aka kanya, umuntu washatse kundoha mu rwobo, umuntu wacukuriye imva, aka kanya ibyambayeho bikaba ari byo biri kumubaho, birababaje rero. Ese yabuzwa n'iki? Uzarebe ikiganiro yakoze, urebe ukuntu umuntu agira atya akaba n'umugome. Kiriya kiganiro mfunguye, yaba ari umuntu ufite ubumuntu, aba yaranakivanyeho akavuga ati: "Ibyo nakoze birahagije," kuko yari amaze kubona mbaye umwere. Urabyumva? Aba yaranagikuyeho, abantu bakavuga bati: "Uno muntu iki kiganiro koko ashobora kuba yaragikoze atunguye," ariko cyaramukijije. Reka no kunabihisha, reka nawe wumve ingaruka z'ubugome.